dutangira mu kwezi kwa karindwi cyo kwa munani twagize ikibazo kwa ko twahise dusubira muri guma mu rugo hafa amezi abiri n'igice bisa nk'ibyibagiranye gato bidusaba rero imbaraga cyane uyu munsi kubera ko ibintu byagarutse mu buryo twongeye gushyiramo imbaraga nyinshi cyane yari weekend ishyushye mu Rwanda nabyishimiye mu myidagaduro mu miziki habanitsemo ibintu byinshi no muri gospel habonetsemo igikorwa gitangiriye ibindi ndizera rero ko bizagenda neza cyane kurushaho icyo abantu basabwa abakunzi ba muzika y'abaririmbyi baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza no kubashyigikira kubashyigikira nta kindi no kunyura ku kanyenyeri 544 urwego ugakurikiza amabwiriza ugashyigikira umuhanzi uko wifuza nuko wishoboye icyo dushaka hano umuhanzi ukamushyigikira n'amafaranga ndetse no mu bindi byose wifitemo kugira ngo abashe gukomeza gukora kariyeri ye birambuye ariko atari undirimbo gusa n'ama video meza na audio nziza hari n'imishinga bafite bashaka gukora imishinga yo gufasha abapfakazi yo gufasha abakobwa babyariye iwabo abana babuze amafaranga y'ishuri abana bashaka kwiga muzika abashaka gukora ibigo by'imari ariko by'ubuhinzi harimo imishinga myinshi umuhanzi ukunda umushyigikire uko wifite code ni imwe yenda muze kuyandikira abantu bayirebe na kanyenyeri 544 300 urwego umuntu agakurikiza amabwiriza nimero zabo bahanzi ziri ku mbuga nkoranyambaga zabo bose barimo abanini n'abatoya kandi turizera ko bizagira kamaro hanyuma ibikurikira rero hagiye kujya hakorwa ibitaramo bizaca kuri televiziyo mu minsi iri imbere hanyuma mu kwezi kwa 12 tuzongera dukora ikindi gikorwa noneho kinini kimbatura mugabo aho bahanzi bose bazaririmba bagataramira abantu mu gikorwa cyiza nanone nk'iki banyura kuri red carpet dufite galadina n'abantu z'anzego zose zitandukanye urebye urabona ko ari abahanzi bakuru barimo kandi abo bahanzi bakuru 11 nibo basa nk'abafashe idarapo rya muzika ya gospel mu Rwanda abandi bakurikiyeho 4 ni abahanzi bakizamuka batanga icyizere ariko nabo barebera kuri bakuru babo ibyo bakora rero turizera ko bizagenda bigera no ku bandi benshi ngira ngo uyu munsi wabonye abana umwana waririmbye ni umusore ukizamuka kandi yaririmbye neza cyane wabonye itsinda ryaririmbye abantu ni itsinda ritaririzwe cyane ariko ririmba neza rero turizera ko ibi bitangiye ubu bizatuma tubona byinshi byiza muri muzika ya gospel mu Rwanda tukabona abahanzi bareka kuririmbira Kigali gusa bakajya kuririmbira no mu ntara mu mastade nk'uko abandi babikora tukabona abahanzi baririmba gospel music bagira award nayo ihoraho buri mwaka itari iza rimwe ngo icishwe intege tukabona ubuzima buhinduka kandi bigakora no ku mitima y'abantu benshi kuko muri gospel music ntabwo ari ku muhanzi ntabwo ari wowe wireba ahubwo abareba roho z'abantu benshi agiye guhindura turizera rero ko iki gikorwa n'ibindi bizaza bizashyigikira gospel music kurushaho hari ibyabanje hari bizaza hari nibi icyo dusaba abantu abantu ku giti cyabo abo mu nzego za leta abo mu bigo by'abikorera nibaze dufatanye kuko yena none n'opportunité yo kwamamarizamo ibikorwa kuko bafite abantu benshi babakurikira rero umuntu ufite business ufite ikigo ufite projet runaka ashaka kwamamaza iyi nayo ni inzira nziza cyane yo kubinyuzamo kugira ngo byibura twese tuzamukane nicyo nasorezaho abakeneye ibisobanuro birambuye banyura ku mbuga nkoranyambaga ari Twitter ari Instagram ari Facebook na YouTube irahari ni Rwanda Gospel Stars Live babonaho byose bifuza bakanandika bakatwandikira tuzabasubiza nta kibazo